Jojea arawuhoza, contrôle y'igituza. Jojea Kwizera, attention, Jojea aragacomeko isho bacanze umuzamu, bamukoreye amakosa, cyari cyanyoye. Ah, ariko umusifuzi ahakanye igitego se cyangwa aracyemeye? Kubera ko ntabwo ari Inshuti Innocent umugonze, umuzamu agonganye n'umukinnyi we. Inshuti Innocent aragiye abangamira umudefanseri, abonye umuzamu asohotse yigirayo. Asifuye ikosa. Eh? Asifuye ikosa, asifuye ikosa. Manzi Thierry nibwo arimo aramurekera, avuga ati: "Iki ni igitego cyacu." Asifuye ikosa. Nze ndebe ni twitabaza amashusho Turebe. ya Televiziyo Rwanda turebe. Vuga ngo uwo bita Inshuti Innocent abangamiye umudefanseri, muraza kumbwira ibyo amategeko ateganya. Inshuti Innocent abangamiye umudefanseri, abonye umuzamu asohotse, Inshuti Innocent yigirayo ava ku mudefanseri, umuzamu agonga umukinnyi we. Ni abakinnyi bagonganye. Reka turebe umwanzuro abakinnyi hano. Ba Lesotho bagonganye, niyo Turebe. mpamvu ubona kapitene w'Amavubi arimo ararekarama n'umutoza Adel Amrouche akarekarama. Itegeko rivuga iki? Ah, umuzamu aryamye hasi wa Botswana, sorry, wa Lesotho. Mumbwire icyo amategeko ateganya. Niba atari umukinnyi w'u Rwanda wagonze umuzamu, iryo ryaba ari ikosa se? Ni igitego. Umuzamu Sehowane. Iki ni igitego. Mowehane. Iki ni igitego, keretse ari umukinnyi wacu wagonze umuzamu akamubuza gufata umupira. Sehowane Bateye umupira, Mowehane. umwataka wacu yagiye kwataka umupira, arangije araberereka, umuzamu agonga umukinnyi mugenzi we. Nta hantu Nshuti Innocent yigeze ahurira n'umuzamu. Kabisa. Iki ni igitego. Aya, ikibazo, igitego. reka turebe. Hari abakinnyi bagiye kuvugisha umusifuzi wa kabiri w'igitambaro, bati: "Wabwiye mugenzi wawe ibibaye?" Arababwira ati: "Nimugende," ati: "Nimugende." Umuzamu wa Lesotho aracyaryamye hasi, umuzamu wa Lesotho aracyaryamye hasi. Hehehehe. Ese nicyo cyangwa si cyo? Reka turebe umwanzuro uza gufatwa. It's a clear goal. Manzi yabyemeye, ni igitego. Eh? Yamwitiza goal. Ndabona Manzi Thierry akoma amashyi, mukomeye amashyi, ni igitego, bacyemeye. Reka turebe. Adel Amrouche nibyo bayimubwiye, ni igitego, ni igitego. Ndabibona Manzi Thierry avuye kubaza umusifuzi, umusifuzi aramubwira ati: "Ni igitego." Manzi Thierry aramubwira ati: "Ni igitego," akomera amashyi abantu. Uretse turebe, uretse Ni igitego. turebe ko umupira bawuzana muri It's a centre. clear goal, ni igitego rwose. Reka turebe ko umupira bawuzana muri centre. Reka turebe umusifuzi. Abakinnyi bari bagize ikibazo barahagurutse. Nibyo, kubera ko Manzi Thierry avuye kubaza umusifuzi. Nemera mbonye, Claude, uretse gato. Anabwiye umutoza, abwiye Nemera umutoza mbonye. Abwiye umutoza gutya, muciriye Uretse turebe ariko ko umupira bawuzana muciriye muri amarenga ko ari centre. igitego. Nyine reka bawuzane, reka Reka twihangane turebe. ko duhari. Turahari rwose. Eh? Niko. Cyaba ari igitego ahubwo cyande cya Muhire Keve, si Muhire Keve uteyemo ishoti? Ni Timoteyo, ninde wemeraga abonye? Thomas. Ni Thomas. Urakora ku buryo bwa Thomas. Reka turebe, reka turebe umusifuzi. Umupira barawushyira he? Avuze ko ari ikosa. Reka reka, ni kufra, kufra, kurufra, nta gitego gihari, ntacyo. Have, Claude, have. Eh? Ah, ntacyo, ntacyo, habaye ikosa nyine. Umusifuzi ati: "Ni ikosa." Keretse niba ari offside wenda sifuye, sinzi. Eh. Eh. Barizamukira Amavubi imbere y'izamu, iki nicyo Goal y'Amavubi! Terekamo, terekamo kwizera Abanyarwanda, zamura ibyishimo mu Banyarwanda. Stade Amahoro mu gicu, mu gicu, mu gicu, bamuha passe nziza cyane, arabigira igitabo, defanseri babiri arabasiga, agafungira mu rubuga rw'amahina neza cyane, umuzamu arasohoka, amupurasa umupira mwiza cyane mu kaguru ke k'ibumoso, gasize ikimuri. Rwanda 1, Kwizera Jojo 1. Abanyarwanda hejuru! Hey, hey. Kwizera. Deya.